Perezida wa Ruda umusaza ukuri w'imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma akaba afite 48. Murakoze cyane kubyakira neza kubw'iyo ngingo. Perezida wa Ruda, Perezida wa Ruda mu Rwanda hose, Perezida wa Ruda, Perezida wa Ruda, barafinda se chipofe. Witeka Imana yaduhisha ibanga kureba mu mutima w'umuntu yabigize ibanga iyo itabiduhisha twari kuvuga ibiki turabeshya tukiba tukica tugasambana nyuma yaho tukajya mu materaniro ubwo Imana yaturebaga cyagiye izagira iti kuki tutabyitanye umuntu udakazi njyewe mbatuye umuntu arakunzwe mu isi umuntu Imana yamutekerejeho oh niyo mpamvu mbatuye umuntu abanyarwanda kazi mbatuye umuntu abanyafurika semba tuye umuntu ndetse n'isi yose oh mukunda umuntu mumushakireyo uburenganzira bw'ikiremwa cye oh batuye umuntu aho kugira ngo tumushakire byucyanze mbi muze dushake byucya y'umuntu nziza tumuteganyirize akejo hazaza heza muze dukunda umuntu n'ikiremwa cy'Imana kuko n'Imana yo yamuremye mukunda tureke kumushakira ibyo bisasu bimurimbura tureke kumushakira ayo magereza mutegura abisimwe mushyira agapira hasi ibyo bikoresho byose izo nganda zose zikora yo ibikoresho byo kurimbura umuntu oya nimushyira agapira hasi ahubwo ibyo byose mubifateyo mubishyire hamwe twese Uwiteka ndetse abifatishe amaboko ye abikureho ahubwo dukundane nko nk'abonsi bere rimwe utegereze yuko twavuye kuri Adamu na Eva kandi Imana ntagishaka ko twicana ishaka ko dukundana yo njye umurudakazi rero mbatuye ubukundo kugira ngo tuzitahire iwacu mu ijuru umurudakazi mbatuye kuzajya mu ijuru murakarama murakabahesi yose gahunda y'abana bakivuka kwa muganga ni ukubandika kwa muganga mu ifishi ikamanurwa ku kagari no ku murenge bakandikwa mu gitabo ndangamimerere ku buntu nta kongera kubaca amafaranga 5 ngo batinze kwiyandikisha ayo mafaranga dusanga arayo bagurisha ubwenegihugu kandi barabuvukanye ako kaba ari akarengane k'ibiheka bityo rero perezida wa Ruda byo byose mbirangize mbikureho hanyuma ni kubw'inyungu z'igihugu kugira ngo igihugu kimenye umubare w'abaturage muri rusange kibone uko cyakora igenamigambi ryuzuye kishobora kurwanya ubukene nite kiteza imbere iterambere rya bose apana kuri bamwe nta no kwitwaza ngo igihugu kirakenye bajya kwara imfashanyo mu mahanga tugomba kwigera tukora neza bitanga umusaruro apana guteza imbere akarengane k'ibihekane kubera iyo mpamvu nta mukuru utagira mukuru we ndaje ndi mukuru wabo Perezida wa Ruda umusaza ukuri w'imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma akaba afite 48. Murakoze cyane kubyakira neza kubw'iyo ngingo.